kirisita kuzwiho avanda imwe kuri iki kimwe makumyabiri na bitatu gisanzwe cy'umwaka a amasomo tuzirikana ni irya mbere ni mu gitabo cy’umuhanuzi uzize kiyeri mirongo itatu na gatatu umwaka wa kabiri kugeza ku murongo wa cyenda irya kabiri ni mu ibara ry'umukara ryanditse abanyaroma umutwe wa cumi na gatatu umunani kugeza ku icumi n'aho ivangiye ni matayo cumi na gatanu mata ubona ko cumi n'umunani cumi na gatanu kugeza kuri makumyabiri wishyizeho amagambo make wavuga ko amasomo y'iki cyumweru atubwira ngo burira mugenzi wawe kuko ntutamuburira ngo ahinduke kandi waramenye ibibye amaraso ye ari wo uzayabazwa rero niyo magambo imana ibwira umwana uzeze rino twumvise no muri iyi y'ivangiri ndetse cyarabwirwa ngo umwana w'umuntu ubwo ni n'ingi nawe tubwirwa nagushyiriyeho kuburira umuryango wa israel umwana w'umuntu wabatijweho ugakomezwa ni ukuvuga ngo nawe wahawe impano y'ubuhanuzi ubwo impano y'ubuhanuzi ni ukumva ko uri kuvuga mu izina ry'imana umuhanuzi ntabwo ari uvuga ibizaza gusa ahubwo igihe cyose wumva ko uvuga mu izina ry'imana uba ufite iyo mpano y'ubuhanozi biragaragara ko musa asaba ko umuryango wose w'imana uhinduka umuryango w’abahanuzi kugira ngo bose bavuge mu izina ry'imana gusa ntibabwaho mu gihe imana ibwira umuhanuzi z'ikirere nk’umuhanuzi yatoye isezano rya kera ikamuha romutagatifu natwe abahera romutatifu nyagasanduku kutubwira ngo ngo uhaye inshingano yo kuba umuntu wo kuburira umuryango wanjye niba umuryango wanjye ubona ko uri kwitwara nawe uri mu bugome ugaceceka umenye ko amaraso mugira nabi ntuzabutabutse icyo wagomba kuburyo agomba kukivugira ayo maraso mugira nabi ni wowe ubwawe azabazwa niba waramaze kubona ko umugira nabi agira nabi nkabikwereka nkabikubwira ugahitamo gufunga umunwa ntuvuge amaraso y'umugiranabi ni wowe azabazwa mbega amagambo akomeye kuko hari benshi bamwe bagomba guhana mu rwego rwo hejuru bagahanura kubera ko babitorewe kubera ko babihamagariwe kubera ko bagizwe abashumba bakabahamagariye guhanurira imbaga y'imana kubabwira ngo nyabune muramenye dore mu kugira nabi cyane cyane guhanurira abayobozi guhanurira abategetsi guhanurira abafite ububasha ku bandi babuze amahoro bakabatoteza bakabagirira nabi noneho babibona aho kugira ngo bavuge bakavuga bati nijya kuvuganda baniteranyije nijya gukurikira bagahitamo guceceka nyagasa ntago wowe muhanuzi ngo niwe mugira nabi uri kubona agira nabi nk'umubwirengwa mbibi gukora ni ibibi agapfira mu cyaha cye amaraso ye niba uzayabazwa aha niho nyine mutatse faustin yageze akavuga ati niba umuntu yishe undi akamwima umwanya wo kwisubiraho ibyaha bye abyigerekaho niba uzabibazwa ariko nyagasani akabwira n'umuhano ati uzabwire n'umuntu rero niba umugera nabi yisubiyeho akareka ikibi yagombaga gukura kubera ko wamuburiye akaba ahindutse wowe ubwawe uzabukijije ubugingo bwawe kandi uzabukije n'uburyango n'ubugingo bw'undi aha ngaha rero havuguruza bya bindi yavuze avuze ateze ndu umurinzi wa murumuna umuna wanjye ndu umurinzi wa mwenemama aberi no nyagasa ndu ari kutubwira ngo wowe nanjye turi abarinzi ba bagenzi bacu kuko tubereyeho kubaburira no kubabwira kugarukira imana n'utabikora nk'ubu nibo buzayubazwa imwe rero mu nzira yo kuburira bagenzi bacu kugira ngo bagarukire imana niyo dusanga muri ivanjiri yo kuri iki cyumweru aho nyagasana tubwira uburyo bwo guhana kivandimwe turabona niba umuntu agira nabi ukabibona wenda ukamuha rubanda ntabwo uzaba umukosoye cyangwa se ugafata inkono ugahondagura ntabwo uzaba umuhaniye kivandimwe cyangwa se ibi byateye ukaba urasa akabara apfuye ntabwo uzaba umuhaniye kivandimwe ahubwo wowe ubwawe uba uri kwigerekaho indi myaka myinshi hindi mivoma myinshi kubera ko uri kubuza umuntu umwana w'imana ubwo buzima kuko nawe nyine wamushinga ugomba kumufasha guhinduka naho niho rero zirahari aratubwira ati uburyo rero bwo guhana kivandimwe imwe n'ubuye mbere na mbere ubu buryo bufite intambwe nke iya mbere ni ugusanga umuntu wakugiriye nabi cyangwa se uwo wagiriye cyangwa se uwo wagiriye nabi ukajya kumusaba imbabazi ukamusaba ko nkiyunga gusanga uwakugiriye nabi niba atari gushaka kuza cyangwa gusanga uwo wagiriye nabi niba uwo nanone ariwo wagize nabi ukamwegera akenshi iyi ntabwo ya mbere ntabwo ipfa gutungana kubera ko akenshi haba hari uburakari mu mitima ahubwo tugahitamo kujya kunegurira bagenzi bacu kuba cyangwa kubwira abandi ibi umuntu yadukoreye ariko n'igihe tumusanze hari ubwo nawe wavuga ati ''gihe sinshaka no kukuvugisha n'ukuriya mu maso'' ntabwo bitangaje kuko n'umuntu rwose usanga yawundi utarana mu gihe nabi cyane ahubwo ati ''gihe wese nshaka gukurebana mu maso'' ibyo ni ibintu byambayeho nsanze umuntu aho yari ari numva nta kibazo dufitanye kandi ari umuntu wihaye imana nkange yanga rwose ko dusangira igitambo cya misa nk'icyo ni ikintu uvuga uti none si uyu muntu waheraye'' ariko yazaratubwira hariya tuyo ntambwe yandira ishobora kubaho noneho niba ubona byanze shaka abavandimwe babiri cyane cyane ufate inshuti ze mugende mu mwegere noneho umara kumwegera umugahunda ni ukumufasha guhinduka nabwo niyanga mu myikirizi kwaniriro ry'abemera kiriziya niyanga kwiyumvira yeza ati mufate nk'umupagani cyangwa se nk'umukoreshakoro mba bandi barirwa basoresha bakira imisoro n'akatubwira rero ko ndetse tuba twaboshye muri isi bizaba biboshye no mu ijoro ibyo bizaba bibohora muri isi bibohoye no mu ijoro umuntu arabagara ati harya ku kiza wifuza guca muri izi nzira zose kandi igihe nshobora gukora nk'aho umuntu atakira ubu ni nkangombwa nkabyihorera ushobora no kuvuga utari ku bundi hirya ubundi kuki ngomba kwicisha bugufi imbere y'umuntu ngiye kumubwira ibintu cyangwa biriya kandi arebe wampi mu kiboki ngomba kumusaba imbabazi kuki yeza asa nk'uduhatira gusaba imbabazi cyangwa se gutanga imbabazi yezu ntabwo aguhatira gutanga imbabazi cyangwa se gusaba imbabazi kuba bikubwira ni uko azi ko imbabazi ntabwo zigirira neza mbere na mbere uzisabye zigira neza mbere na mbere uzitanze kuko iyo utanze imbabazi uretse ko nawe ubwawe ubaye mukuru imbere y'imana nk'umuntu nyine ushobora kuvuguta imuhetse abandi ariko uba wemere n'umuntu uko mureshya imbere y'imana iyo utanze imbabazi hari igihe kiba kikuvuyeho umutwaro uba wikoreye umujinya uba ufite umuntu ubugome butekereza ugomba gutekereza kumukorera ubugizi bwawe ushobora kuba wapanze byose byikubita hasi noneho ukagenda wemye kandi wari ufite umutwaro uraho ubwanditse umugongo iyo umuntu ashoboye kuvugana n'uwamuhemukiye cyangwa se n'uwo yahemukiye niba imutaha mwishimye ariko iyo umuntu ati hanze kwakira ko umugannye cyangwa se ko uje kumusaya imbabazi icyo gihe nyine wowe nyiri ugusaya imbabazi umutima wawe uba uruhutse ariko mugenzi wawe aba akikoreye umutwaro hejuru nta biduhate rabwo azikora twe bigirira neza ntatuguhe hariya hati ni wowe n'umuntu uyakoraniye burundu mufate nyine nk'umupagani umupagani ni ukuvuga umunyamusozi eee mpaganusi ni ukuvuga umunyamusozi ni ukuvuga ngo wa muntu udafite umuco w'abantu mu by'ukuri iyo umuntu adafite umuco w'abantu rero icyo ugomba gukora ni ntabwo ari ukumuha akato ahubwo ni ukumugirira impuhwe ko mu gihe impuhwe ni ukubangugira niho gufata ngo uca mubihinizira wabazwe nuko n'uwo muntu afite ibibazo kandi akaba adashobora kumenya ko abifite no mu impuhwe rero ushobora kugumya kumukoraho ubutumwa mwapaga tugomba kubigisha yakunanira nibura ukajya umusengera ukajya umusabira kugira ngo imana izamuhe umutima ubohotse ubwo ni bwo uba umubohoye nyine kuko n'utamuha imbabazi uba umuboshye mu ngoma y'ijoro numuhe uzamubohoye ariko iyo uboshye umuntu ngo we ukamuza kwinjira mu ngoma ma nawe ubwabo buba wiboshye nawe ubwabo buba wiyubujije kuryinjiramo niyo mpamvu rero aya masomo y'uyu munsi ari amasomo akomeye kuko tubwira hamwe hakunda kuturushya ntabwo byoroshye gutanga imbabazi cyane cyane iyo umuntu yatugiriye nabi nubwo byoroshye gusa imbabazi iwuryo rege niko bisaba kwigisha bugufi nyagasa kutubwira ngo nyamara gusa imbabazi ni urufunguzo rwo gukira niba mushaka gukira mukaba mushaka uwo abanjye ntimukoreshe ubwo rufunguzo muzagira amahoro uriya icyumweru rero wenda mu mutima haba hari umuntu wikoreye utifuza kubabarira cyangwa umuntu wagiriye nabi ukaba ugenda umukurepa ukurepa umwihishanga atabangaha kubona cyangwa se waba undi nyine wagize nabi wajya kubona ukabona yahisemo gucika mu bantu kugira ngo utajya uhamubona nta mahoro ufite egera mugenzi wawe umusaye imbabazi mwigorore kuko n'ibijura ari ugufungurira umutima umuntu wese bikumva nta muntu n'umwe ushobora kubuza kwinjira mu mutima wawe umuriro ni ukuvuga ngo hari umuntu nibura umwe wafungiye umutima wawe ukanga kumwinjiza mu mutima wawe twari aho ngaho niba uwo muntu wanje kwinjiza mu mutima wawe igihe mwishyuriwe ntabwo ushobora kuryinjiramo bikumariye iki rero tanga imbabazi nawe usabe imbabazi maze ugire amahoro nta kimwe rudusabereho mutagatifu twumvise mu isomo rya kabiri aza tugana kugira ngo aho tudashobora kubabarira no kwakira abandi aha ahatwomere kuko n'ibikomere tuba dufite maze aduhe kwakira bagenzi bacu nk'abana b'imana ndabifuriza umugisha w'imana ni ikinkwero cyiza kirisita kuzwa z'uwo kuri tariki ya cumi na gatandatu z'ukwezi kwa cyenda kirisya kirisya dusa guhimbaza abatagatifu coroneye na sibriyane corney yari papa i roma yari amaze gusa imyaka ibiri nyuma yapfiriye mu buhungiro muri magana abiri na mirongo itanu na gatatu naho mushuti wesipiriyani w'umunyafurika yari umu yabanje kuba umuntu w'umucamanza usa ko umwavoka abaguranira abandi nyuma abawe mu hariya mu muri afurika y'amajyaruguru azana aburiro kwitwa umutwe ku itariki ya cumi na kane z'ukwezi kwa cyenda muri magana abiri na mirongo itanu n'umunani twifatanya n'izo ntumwa z'imana kuko amaraso bamenye yari yagiye aba umusemburo w'ubukirisitu n'amasomo tuzirikaho uno munsi rero yambaye niba yambaye ikanzu itwara icyayi n'inyakorindi umutwe ni cumi na kabiri guhera mirongo itatu na rimwe kugeza ku mutwe wa cumi na gatatu umurongo wa cumi na gatatu naho ivangiri ni iyo mu ivangiri ya ruka umutwe ni karindwi tatu n'imwe kugeza kuri mirongo itatu na gatanu uyu mutwe wa cumi na gatatu uya yandikiye abanyakurindi bakunze kuyita ivangiri y'urukundo na Paul poromo tubwira ko dukwiye kumanira ingabire z'ingenzi kandi mu by'ukuri ingenzi izitambutse zose cyangwa izisumbye zose cyangwa irutse izindi ngabire zose ikaba ari ingabire y'urukundo ikibazo polo mutatu ifatwa na cyo tuba duhora nacyo natwe mu makoraniro yacu cyangwa se no muri kiliziya ubwayo ni ikibazo kijyana no kurwanira ingabire cyangwa se impano zigaragara cyane kugira ngo abandi batubone kugira ngo abantu babone ko turi ibitangaza noneho umuntu yaba wenda iyo ngabi iri amarani yarwanira atayifite yabona ayo ikibazo agatangira akagira irishya abandi akaba rwose yakora n'urugamba rwo kubakubita hasi kugira ngo bari ugaragara bari buzamuka urwo rugamba rero cyangwa ayo mahane cyangwa ayo mashyari nka bano biyumutse muri kiliziya dushobora kubona ku buryo bwinshi ko muzayamubibona no mu imiryango no mu ngo zacu no mu bihaye imana ujya kugira uruce ukabona wenda niba harimo umuntu ufite akantu kadasanzwe agaragaza abandi bagahinduka nyine bikaba impamvu ahubwo aho kugira ngo bashimishwe n'uko mu muryango havutse nk'umuntu ufite impano cyangwa umuntu uganira n'imana cyangwa umuntu ubonekerwa ahubwo ukabona bihinutse impamvu yo gutangira kugira udushyari yahanzweho na shitani yishyize imbere arirata utuntu twishima utwo ngutwo mbega muri make icyo udafite inka wavuga nyine ngo ubuze icyaga y'inka urava ngo durige icyo w'icyayi hari urebeho rwose ukubona abantu bari guca ibintu ariko bigahita bishyira hanze iki bigahita bishyira hanze urukundo ruke rwa ruri muri arya makoranire yacu rwa ruri mu buzima bwacu rwa ruri muri rya miryango yacu kuko undi habaye hari urukundo yahawe impamvu yo gusingiza imana habonetse umuntu ufite ingabire cyangwa se impano zifasha abandi kuko ingabire ntabwo ari umwihariko w'umuntu kuko mutari tuba tubwira ahubwo tuzihererwa akamaro rusange umuntu hari ingabire kugira ngo azajye itangirikiriza ahubwo haragwa uwahabwa ingabire ntazigaragaze ariko nk'uko umuntu agaragaza iyo ngabire yahawe n'imana bikaba impamvu y'ishyari n'amahane nta kindi biba bisobanura ni ukuvuga ngo urukundo rwanyu ni ruke cyane niyo mpamvu urupapuro mutagatifu ahera aho ngaho akabwira abakiriti ubikora indi abakiriti ubikora indi bari abantu beza cyane bafite n'impano nyinshi uko umutwe wambere witubwira n'ingabire nyinshi cyane imana yabahaye ariko harimo ikibazo cy'uko bari bakiri bashya mu kwemera imana kandi bakigira nk'amakimbirane cyane bakigira nk'amacakubiri kubera ko rwa rukundo rw'imana nayo mashyari reka n'uyu munsi biriho nirwo muze yamubona nyine hari nk'amadengero cyangwa akagenda avuka atavutse kubera ko abantu bakundanye ahubwo avutse kubera ko bashwanyi bapfuye ko kanaka afite impano wenda batemera ko igaragara cyangwa se akantu akayibwira ko arushaho abandi impano akaba aragiye urabona amata rero yo gusenga hamwe ntabwo ujya kubona ukuntu itanu rero ruravutse atari ukubera ko wenda abantu babaye benshi cyangwa ibyawe n'irindi wenda kubera ko bashwanya hakaba hari uwifuza kugaragaza ko nawe ubwe afite izo mpano poromo utatira ikibazo ayoheye na rero niyo mpamvu amaze gusobanura iby'ingabire ku mutwe wa cumi na kabiri uwa cumi na gatatu yabwiye atererereka mbabwire ingabire mwibwe amurwanira ntacyo zimaze kuko zigaragaza ko nta rukundo mufite reka romba rubwire ingabire isumbye izindi zose ati nuko mwagira urukundo bimaze iki ko ushobora gutanga uburayo bakawutwika kandi nta rukundo bimaze ikizi ko uje gutanga ibyo utunze byose kugira ngo abantu bagutange ngo yatanze ibintu ngo afite urukundo kandi ari ukugira ngo abantu baguhe arimo kuba nibwira ko umuntu adashobora ngo gutanga ibyo atunze akabihara abantu bose adafite urukundo ariko nageze aho ndabibona kandi urabibona kubera ko umuntu ashobora kujya imbere rwose kubera impamvu zo kugira ngo abantu bose bazavuge ko ari waguhaye ibintu akajya hariya akishyira imbere akahasinakubeshya ati rwose ntiwakire n'iyi modoka utware ntiwakire n'ibindi utware mwese mubone ko undi muntu umugira neza nta rukundo rurimo kuko urukundo ubundi nabitanze rwabitanga ku buryo butajya ku gasozi ikindi rero cyanyanyeretse ko umuntu ashobora gukoreshwa ibintu utekereza ko ari ubuhanganye kandi nta rukundo rurimo ari ukwikunda ahubwo birimo ni umusore uherutse kuza kumbwira umusore w'umuzungu rwose kumbwira ati yewe iyo ndebye ukuntu ukora ngenda ashaka kuba padi si mpamvu ushaka kuba Padiri ni ukubereka kubera ko iwacu batanyumva eee abashaka kuba padi kubera ko ubanyu batakuma nubese kuba padi ni ubuhungiro nubabangobangobu hashobora no kugenda koko bagiye tubona no mu mateka ya kiliziya ndetse no mu mate mu gihugu cyacu aho umuntu ashobora no kujya kwihimana kubera ko harimo nyirasenge kubera ko harimo nyirarume kubera ko harimo se wabo cyangwa kubera ko abo ari we wenda ashobora kuzabona akazi ukaba wanakomera rwose ukagera no hejuru ariko iyo udafite urukundo nyine birigaragaza kuko ubwitange bwawe buba ari ntabwo ahubwo nyine ubusanya n'uburyo ukugenda ucunga imibare yawe gusa bibaho rero ko umuntu ashobora kugira izo mpano zose zigaragarira inyuma ariko mu mubyo ari nta rukundo afite kuko akenshi iyo usabye imana ariko udafite urukundo na se ikiba ishobora kujya ivangamo n'ibyo ngibyo utekereza ko waba wihawe n'imana ikaba ishobora kukuvangira polamu na twatubwira ibiranga urukundo kuba ku rukundo rwihangana rwitangira abandi nturugire ishyari hakomeza ibizamini ryigeze rimfasha kuzirikana cyane cyane ku ku byaha hari abantu benshi batazi kubona ko ari abanyabyaha ntihererewe icyo gihe kuko nawe nicaye ahantu maze iminsi nzajya i penitensiya kandi tukaba turi umwiherero tugomba ku gufata umwanya wo kuzirikana ku byaha byacu ntibwo nteko se ko nasajya i penitensiya vuba aha nta byaha mfite ariko imana izana ikiganza cyishyira kuri iri jambo mfunguye biriya wanditse ngo urukundo rurihangana rwitangira abandi rugira ishyari urukundo ntirugwirarira ntirugwirikuririza nta rukora kidahwitse rurondera akarakarwo rurakara ngira ugire inzika ntirwishimire akarengane ahubwo ruhimbazwa n’ukuri urukundo rubarira byose rwemera byose rwizera byose tukihanganira byose urukundo ntiruteze gushira aya magambo amaze kuyumva na hisingi rwanda bwanjye burya bwose oya nyoya nkuko ahangaha handitse ngo urukundo nshobora kuhashyira yeza ukoko ni imana yacu irihangana imana yacu yakira abandi imana yacu ntigire ishyariro ko meza imana yacu n'imana nyine ntabwo ishobora gusaza ntishobora gupfa ntabwo ahangaha hashyize izina rya byarananiye vamugiwe ndi urukundo twere iyo mbamudi hangana iyo urukundo twebwe nk'abantu bajya kureba ugasanga reka da rero ukavuguto urya koko turabanyagira twagirwa n'impuhwe zaimana twagirwa n'urukundo rwawe imana yonyine niyo rukundo rudashira ni nayo mpamvu tubona ahangaha poromu tatu tubwira ko ingabire zose zizayoyoka uko ibi byose tubiherwa kugira ngo tugirire abandi akamaro akavuga ko ubundi ari bwo rudateze gushira ibaho no gusaza kubera ko urukundo ni izina ry'imana yacu imana ni urukundo ukwemera ukwemera kuzashyirana ko kuko mu rand cyabaye ku kumutwe wa cumi n'umurongo wa mbere baratubwira ngo ukwemera ni ishingiro ry'ibyo twizeye ukatubera n'icyemezo cy'ibitagaragara ishingiro ry'ibyo twizera ni ukwemera ko we niba nemera ko uyu munsi ndiho Nizera ko nijoro nzaba nkiriho niba nemera ko uyu munsi ndi mungabire mu munema z'imana nizera ko iyo nejo ubundi nshobora kujya mu igihugu kubana n'imana urabona ko ibyo niyo munsi nemera nibyo bituma nizere byo hejuru bizaza ariko ibyo nemera igihe nizere nabigezemo nkagira ngo ibyo nizera bizaba birangiye hazaba hasigaye ikirere hazaba hazigaye urukundo rwonyine kuri mirongo itandatu na mu mwanya w'urukundo kuko mu by'ukuri uretse kuba n'ingabire ni n'imbuto n'impano urimo ibintu byose kandi uba mwanya gukunda nta na kimwe gishobora kumubera imbogamizi iyo rero umuntu adakunda iyo umuntu adakunda yigira mu bintu bine by'impaka n'amahane ibi ibidusanga muri ibi banjiri ntashobora kugira ikintu kimunyura na kimwe kuko aba yarabihiwe mu kanwa ke mu kubaho kuko yaba yabihiwe igishimisha abandi kimutera umujinya noneho wenda n'icyabaza abandi akaba ari ushobora kumushimisha kuko umuntu nk'ubu ngubu we yari ushobora kwishimira akabaro k'abandi cyangwa ukabona ntishimye ntababaye muri make nta kazi yazi nicyivanje iyo tubwira yewe uzasanga tubwira ati good hakonje ntunashyuhe ngiye kukuruka uriya kazi yazi nyine ntacyo uvuze dusabere wa nyagasani kuko aya mahano dushobora kuyasanga no mu makoraniro yacu no mu buzima bwacu aya mashyari kuba ari iby'abandi kuba inyama ingabira imana yahaye abandi ugasanga biratwuje kubera ko umuntu atazi kureba ibyiza imana yamuhaye ariko no kumva urwo rukundo rw'imana nyine dusabirane rero kugira ngo polo mutagatifu uvuga aya magambo naba dusabire imana bazira kuyikorera turi kumwe na bo uyu munsi nabo badusabire kugira ngo ubuzima bwacu koko bube ubwo kumanira urukundo urukundo rw'imana ridutume tumenya no gukunda bagenzi bacu imana